Red Blue JD. Igitekerezo cy'uko habaho Imana imwe ku batuye isi bose gisangiwe n'abantu benshi ku isi kandi kiri mu mico yacu ku buryo rimwe na rimwe tunibagirwa ko mu batubanjirije kuri iyi si habagaho Imana nyinshi. Muri icyo gihe kuvuga ko hariho Imana imwe cyari icyaha kitababarirwa kuwo ari we wese. Abayoboke b'amadini ya Kiyahudi, Ubukristo na Islam bose bafata Aburahamu nk'umukurambere wabo. Izina rye ryagaragaye ku nshuro ya mbere mu gitabo cy'Itangiriro muri Bibiliya. Igitabo cya mbere cya Bibiliya. Iyo ufunguye Bibiliya ntabwo utinda kugera kuri Aburahamu. Guhera aho bavuga Aburahamu ku nshuro ya mbere gukomeza Bibiliya yose, igitabo cyose gihita gihinduka inkuru zivuga ku muryango umwe. Umuryango w'uyu Aburahamu nyine. Inkuru zose muri Bibiliya zivuga ku buryo uyu Aburahamu yahuye n'Imana ndetse n'imibanire ye n'Imana. Nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe uzaba umugisha, kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha, uzakuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe niwe imiryango yose mu isi izaherwa umugisha. Niko Imana yabwiye Aburahamu. Byanditse mu Itangiriro igice cya 12 umurongo wa 2. Bibiliya ivuga ko Aburahamu igice kinini cy'ubuzima bwe yakimaze ahitwa Haran. Uyu wari umujyi wo muri Mesopotamiya, uyu munsi ni muri Turukiya. Abari batuye aka gace basengaga Imana nyinshi. Nk'ahandi hose ku isi icyo gihe gusenga no kwizera Imana nyinshi bwari bwo buryo bwonyine bw'imyizerere bwabagaho. Ikintu cyagize Aburahamu uwo yabaye we agahinduka sekuruza w'abasenga Imana imwe bose ni itegeko ritagatifu. Fata umwana wawe, umwana wawe w'ikinege ukunda Izaki, ujye mu karere ka Moriya. Nuhagera uzamutambeho igitambo gitwikwa ku musozi nzakwereka. Niko Imana yabwiye Aburahamu. Byanditse mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 22 umurongo wa 2. Aha ngo Imana yashakaga kugerageza ukwemera kwa Aburahamu. Yarabikoze koko, afata umwana we w'ikinege ajya kumutangaho igitambo. Ariko agiye kumusogota ngo amutambe, Imana iramubuza, imubwira ko yagaragaje ukwizera kwe no kubaha Imana. Uyu munsi abayoboke b'idini ya Kiyahudi, Abakristo n'Abayisilamu bose bafata uyu Aburahamu nk'umukurambere wabo. Ariko ntabwo bahuriza ku hantu uyu muhungu we Isaka yari agiye gutambirwa. Kuba aya madini atatu yose yemera Aburahamu nk'umukurambere wabo, kandi uyu mukurambere wabo akaba yaremeraga Imana imwe, ubwo uyu Aburahamu niwe abayoboke b'aya madini bakomoraho kwizera Imana imwe. Mbere no mu gihe cya Aburahamu abatuye isi bose bizeraga Imana nyinshi. Ariko ni ryari, hehe, kandi ninde wazanye bwa mbere igitekerezo cyo kwizera Imana imwe? We yarabikuye he? Mu myaka 11 ishize ahitwa Göbekli Tepe muri Mesopotami, mu gice kiri muri Turukiya y'ubu ngubu, abantu bariho icyo gihe bahubatse inkingi zirenga 20 ndende cyane zikozwe nk'abantu. Buri nkingi imwe ipima nibura metero 6 z'uburebure, igapima toni 10 z'uburemere. Zimeze nk'ibibumbano by'abantu ariko badafite amasura. Gusa ni inkingi nini ubona zubatswe hagamijwe kuziha imiterere nk'iy'umuntu. Ni ibibumbano bifite imitwe n'amaboko kandi byabumbwe mu myaka 11 ishize. Bwana Klaus Schmidt akuri ibikorwa by'ubushakashatsi ahangaha Göbekli Tepe yemeza ko abantu bubatse ibyo bibumbano cyangwa se izo nkingi za rutura babikoze ngo bajye babisenga. Zari Imana zabo. Ahantu zubatse muri Göbekli Tepe nta bantu bari bahatuye icyo gihe. Hari ahantu hadatuwe kandi abantu bo mu myaka 11 ishize babagaho mu mashyamba bihigira, ku buryo nta kindi kintu cyari kubasunikira gukoresha umwanya wabo bagakoresheje bihigira inyamaswa bakajya kubakisha ibyo bibumbano. Icyo kintu cyabasunikiye gukora ibyo ngibyo kigomba kuba gifitanye isano n'imyemerere. Imyemerere ni ishobora gutuma abantu batishyira hamwe ngo bubake ibitaro, ariko wabasaba kwishyira hamwe ngo bubake urusengero bakarukubakira mu minsi 3. Aba bahigi b'inyamaswa n'imboga n'imbuto, imyemerere yabasunikiye kubaka ibibumbano bya rutura batazaturamo ngo bibarinde izuba n'imvura n'imbeho, batazagurisha ngo babikuremo amafaranga, bitazagira n'ikindi cyari cyo cyose bibamarira usibye gutekereza ko ari byo bibategeka kandi ko ari byo bibabeshejeho. Professeur Schmidt atekereza ko aka gace kakorerwagamo imihango yo gusezera ku bapfuye.
aba bahigi bo mu myaka 11,000 ishize bafataga aha hantu muri ibi bibumbano nk'umupaka cyangwa se urubibi abapfuye bambukiraho bava muri iyi si bajya mu yindi. Iyi ni impinduramatwara ikomeye cyane mu mitekerereze n'imyemerere y'abantu. Ibitekerezo bikomeye aba bantu babagaho bahanganye nabyo muri ubu buzima byari urupfu, ingufu z'isi zitasibaga kubituraho ndetse n'isimburana ry'ibihe. Ibi nibyo byabasunikiye kurema imyemerere kugira ngo nibura bashobore guha icyerekezo iyi si bari baraburiye ibisobanuro. Aka gace kose kuzuyemo ibisigaramatongo abashakashatsi badasiba kuvumbura bigaragaza ko urupfu n'ubuzima bugoye biri mu byabaye izingiro ryo kuvuka kw'imyemerere mu bantu. Ahatari kure ya Göbekli Tepe hari icyaro cyitwa Kataroyuk. Abashakisha ibisigaramatongo mu gushaka kumenya amateka y'abakurambere bacu bavumbuye ko abaturage bari batuye muri iki cyaro cya Kataroyuk mu myaka 10,000 ishize bashyinguraga abantu babo mu mazu babaga batuyemo. Madame Shahina Farid ni uyobora ikigo gikora ubushakashatsi ku bisigaramatongo muri Kataroyuk. Iyo umuntu yapfaga bacukuraga ahantu yararaga hakaba ariho bamushyingura neza neza munsi y'uburiri bwe. Bacukuraga umwobo noneho bakamuryamishamo. Abantu bo muri iyo nzu wasangaga baba nko muri santimetero ziri hagati y'10 na 20 hejuru y'ababo bapfuye. Mu mazu amwe namwe habaga hashyinguyemo umuntu umwe cyangwa se hakaba nta n'umwe ushyinguyemo, ariko hakaba n'ahandi wasangaga hashyinguye abantu nka 15. Hari n'inzu twacukuye dusanga yari ishyinguyemo abantu 65. Umuntu yarapfaga maze abe bagacukura aho yararaga bakamushyinguramo, ariko bakamuryamisha mu cyerekezo kimeze neza neza nk'uko umwana mu nda ya nyina aba ameze. Bamushyiragamo ahinnye amavi, amaboko anyuranyemo neza neza nka kumwe agahinja kaba kameze mu nda ya nyina. Bisa naho bamushyinguraga biteguye ko azavuka bundi bushya. Mumva bashyiragamo ibintu by'agaciro bateganya ko umuntu azabikenera mu yindi sagiyemo. Ibi byose aba bashakashatsi bagiye babisanga mu mva hejuru y'imibiri izishyinguyemo. Mu majyaruguru ya Israeli ahitwa Shara Golane, aba bashakashatsi bahavumbuye ikibumbano gitandukanye n'ibindi byose bari barigeze kuvumbura muri ubu bushakashatsi bwabo. Umvuga iki kibumbano cyangwa se ishusho yari imeze. Professeur Yosef Gafinkel ni uyobora ikigo cy'ubushakashatsi cyo muri aka gace. Dutekereza ko cyari ikibumbano cy'Imana y'ingore yo muri ako gace abantu bose basengaga. Icyari gitangaje ku miterere y'iyo shusho yari amaso yayo yasaga n'aberamye, amaso akubye inshuro enye mu bunini amaso y'umuntu usanzwe, bisa naho iyo shusho bayihaye amaso y'umwihariko ku buryo buri wese azajya yimenya akanohora yitegereza aho ari hose. Biragaragaza ko yari ishusho ihagarariye ikinyabuzima kidasanzwe. Ukurikije igihe iki kibumbano cyabumbiwe, bwari ubwa mbere abantu bagira Imana y'ingore. Ntabwo ari cyo cyonyine. Babonye ahangaha Shara Golane ibindi bibumbano bikoze nk'iki ngiki neza neza, bisa naho iyo ngiyo yari Imana abantu bari baziranyeho, ifite amaso aberamye kandi manini. Izindi mana zabaga zitandukanye, buri yose yabaga ibumbye ukwayo, ariko iki gihe bari barashoboye kubumba ibibumbano bigera ku 120 byose bisa, ukagira ngo ni fotokopi. Iki gishobora kuba cyari ikibumbano kiruta ibindi cyasengwaga n'abantu bose. Iyi ishobora kuba ariyo mana imwe ya mbere yabayeho. Nta zina ryayo ryashoboye kumenyekana, ariko yari ibumbye mu buryo ushobora kuvuga izina ryayo buri wese agahita yumva iyo ariyo, kubera ko yari iteye ukwayo ugereranije n'izindi. Abaturage ba Shara Golane ntabwo basengaga Imana imwe bose uko bakabaye. Hafi buri tsinda ry'abantu ryabaga rifite Imana yaryo, ariko nibo bantu ba mbere ku isi babashije guhuriza ku isura imwe y'Imana imwe. Guhimba ikimenyetso cyangwa se ikibumbano cy'Imana imwe abantu bose baziranyeho bigendana no kubaka ahantu hamwe abantu bose bahurira bagiye kuramya iyo Mana cyangwa se gusenga. Kubaka ahantu hamwe abantu bahurira bagiye kuramya Imana zabo cyangwa se gusenga ni imwe mu ntambwe za mbere zanyuzwemo n'abantu bagana ku iterambere. Abanyamateka benshi banditse ko kugira ngo tugere ku iterambere twagezeho uyu munsi byahereye ku kuba abantu barafashe icyemezo cyo guhinga ingano ahantu runaka, hanyuma
bahita bafata icyemezo cyo kuhaguma kubera ko bahabonaga ibyo kurya, izo ngano bahinze ndetse bakanahabona amazi. Izo ngo bahubatse zaje kuvamo icyaro gito, icyaro gito kivamo urusisiro, urusisiro ruza kuvamo umujyi, none dore tuba mu mazu agerekeranye. Iki ni igitekerezo kimwe. Dore ikindi gitekerezo, abantu bakiri abahigi bataranatangira guhinga, barabanje bahimba imyemerere n'imyizerere. Muribuka Göbekli Tepe, uburyo bahubatse ibibumbano bya